My name is Coach Eugene. Nongiye kubasuhuza nanabifuriza amahoro y'Imana abane nawe. Kubera ko rero nkunda Imana n'abantu yaremye, niyo mpamvu niyemeje gufasha abantu yaremye kubona urukingo rukingira gusaza imburagihe, kurwaragurika, umubyibuho ukabije ndetse n'izindi ndwara zizahaza abantu kubera ko umubiri wabo udafite ubwirinzi. Ubu tuvugana ndeje y'imyaka 30. Ariko abantu benshi ntago babyemera. Uzi impamvu batabyemera nuko batazi siporo n'akamaro ifite hehe ku mubiri wacu. Uyu munsi rero nifuze ko dutangira n'amasomo azagufasha kugumana itoto ryawe no kugarura itoto wari warabuze dukoresheje iki siporo. Uri tayari cyangwa nimwe byawe? Okay. Mbere yuko ngiye ntangira n'abantu siporo, hari ibintu tubanza kuganiraho ibi. Ikintu cya mbere kubibutsa impamvu baje muri siporo n'icyo bari gushaka muri siporo. Kuko iyo ugiye mu kintu utazi icyo ugiye kurebayo, ntubenye gukora virus kuko nta ntego wari ufite. Evaluation yikora kugira ngo urebe se intego nari mfite, ikinakigezeho, bigeze he kugira ngo ngere ku ntego yanjye. Niyo mpamvu ndi kugusaba wowe ugiye gutangira gukora siporo ugamije kugira ngo ubashe kugira ubuzima buzira umuze. Ugomba kumenya ese siporo nyigiyemo kubera iki n'iki ndi kwishakamo. Bivuze ngo nukuza muri siporo uje ufite icyo uze kurebamo, apana kuza muri siporo kubera ko runaka babijyamo. Ikindi cya kabiri, abantu yo gutangira gukora siporo bagomba kumenya ko kugira ngo siporo igire akamaro ku mubiri wawe, hari fezi eshatu ugomba gucamo kandi ukazikurikiranya uko zigira gute ko zikurikirana. Kuko utazikurikiranyije ni hahandi uzamara umwaka n'imyaniko ukora siporo ariko umubiri wawe ntugire ikintu bihinduka, ntugire mbese bikaguma uko byaremeza, ahubwo rimwe na rimwe ukaba deforme kurenza uko warumeze utatangiye gukora siporo. Phase ya mbere ni ya phase aho umuntu aba agitangira kuza gukora siporo, ni ya phase umuntu aba agifite umubiri utitimira kuko aba ari ubwambere aje muri siporo, ni ya phase umuntu uba umubwira ngo zenguruka hano rimwe, yazenguruka kangahe yaba ataranagyuzuza iryo rimwe umwuka ukenda kumuherana. Mbese muri make ni igihe utangiye siporo, iyo phase niyo ugomba gutangiriramo. Niyo phase ikomeye kurenza izindi zose, ni nayo phase abantu benshi batangiye gukora siporo batazi ikibajyanye muri siporo ntago bajye bayirenga. Ageramo yakora utuntu du siporo tungahe kubera ko umubiri utamenyera, utaramenya ngo ni ibiki birimo. Umubiri wa murya tugingo tumwe twamurya yataha mu gitondo wati ah biriya bintu njyemo bikambabaza ntako nzabisubiramo. Niyo phase rero ikomeye umuntu ugiye muri siporo adafite intego y'icyo ashaka kugeraho, phase ya mbere ntashobora kugira gute kuyirenga. Iyo phase rero niyo nakubwiye irababaza kubera ko umubiri ubutarakira ibintu utangiye gukora, ariko ububabare ntabwo ushobora kurenza ibyumweru bibiri byakabije. Ubundi abandi urabikora icyumweru kimwe uba uri kubabaramo gakeya ukihangana kubera ko uzi icyo ushaka, nyuma y'ibyumweru bibiri uba utangiye kuba mutaraga umubiri wamaze kumenyera ibyo urimo, hanyuma ugatangira gukora siporo neza nk'ibikwiriye. Iyi ni phase umukoci yibanda ku gice cyo hepfo. Iki gice ni ukuvuga ngo guhera ku maguru. Abantu benshi bakunze kujya muri siporo avuga ngo ndashaka kugabanya ahangaha, akumva ko niba kuje imbere uri koci ugomba gutangirira nyine kumugabanyiriza aho ngaho. Kandi mu by'ukuri imyitozo igabanya inda cyangwa ahandi hose ikorwa ari uko umuntu ahagaze kuki ku maguru. Rero ntushobora gutangira gukora izo siporo zose igihe ugifite amaguru akigira ate agititimira ataragira imbaraga. Murabizi ntabwo umuntu ajya kubaka inzu ngo ahere ku gisenge cyangwa ahere hehe, ahera kuri fondasiyo, kandi fondasiyo ibiri hasi kuko ni inzu ihagararaho. Natwe rero tubanza tukubaka duhereye hehe ku maguru kugira ngo ubanze ugire amaguru akomeye. Nicyo gice twibandaho muri phase ya kangahe? Ya mbere. Phase ya kabiri, iyi ni ya phase umuntu ageramo agatangira gukora imyitozo ijyanye no kumufasha kudevelopa igice yaje muri siporo ashaka. Hari uza muri siporo akubwira ati coach ndashaka ko umfasha inda yanjye ikagenda. Icyo gihe muri phase ya kabiri uhita umuha imyitozo ijyanye no kugabanya inda. Hari uzakubwira ati coach ndashaka ko ikibuno cyanjye kiyongera. Icyo gihe umuha imyitozo imufasha kongera iki?
icyo gice kiba kimubire haruze kugira ati ndashaka kongera igituza nko mu basore cyangwa se ndashaka kugira mu buko agize ati akomeye icyo gihe mu myitozo ijyanye no kongera icyo gice kiwe agize kuko amagura bari amaze kugira gute gukomera icyo gihe ugiye gukora icyo twise specific ku gice kiwe ashaka ko kiba developed bizu muri make ni phase aho umuntu abatangiye ku developa buri gice yifuza ku mubiri we ko cyahinduka iyi phase yo rero ntago ibabaza ariko irananiza kubera ko muri gukora ya myitozo yo kugira ngo ikore kuri cya gice cy'umubiri wawe ushaka ko gihinduka urananirwa ariko umunaniro wowo iyo umaze kwitera utuzi umunaniro utugenda ahangaho ni muri phase ya kabiri hanyuma muri phase ya gatatu iyi ni ya phase umuntu ageramo akaba nta mwitozo n'umwe wamuha ngo ugire ikimufasha uhindure ku buzima cyangwa uhindure ku mubiri wiwe kuko bya bice byose yashakaga yarabidevelopye muri phase ya kabiri iyi ni phase umuntu ageramo nta yindi sport asigaje kongera gukora ahubwo icyo asigaje ni ugukora utu sport utuntu duke twamufasha kugira ngo agira gute ataraspire abiricyuye abantu rero kubera imbaraga n'umuvuduko abantu bo muri phase ya gatatu baba bari gukorana bishuka abantu bagitangira kujya muri sport bagashaka gutangirira kuri phase ya gatatu kandi batazi ko hari izindi bagomba kumanzirizamo kuko impamvu bifuza gutangira kuri la phase nuko barabana muri phase ya gatatu niho abantu baba bafite umusizi cyangwa se bafite imbaraga kuburyo umuntu yashobora kubafata amashusho akaba yashyira kuri social media zigiye zitandukanye kubera ko ntago bari kugwirana baba bakora ibintu bazi bari ku murongo niyo rero ntago hajya gufata abantu bagitangira ngo umubwira ngo ukore ibingi akagendagwa ngo ujye kubishyira kuri social media rero kubera ko amashusho yabo abantu bo muri phase ya gatatu yakunda gusakazwa ahantu henshi bituma abantu mugitangira gushaka gutangira siporo mushaka gutangirira kuri twa twitozo mubona kuri YouTube turi twitozo nyine mbona ari byiza mfite ritime nziza ariko hari phase ugomba kubanza kunyuramo kugira ngo ubashe kugera kuri iriya myitozo yahariye wowe rero tugiye gutangirana kujya dukora siporo gutya niba ushaka ko siporo izagira ikigira ku buzima bwawe ugomba kumenya siporo niki ngiye kuyirebamo icya kabiri ugomba kumenya ngo siporo nubwo ngiye kuyijyamo hari byo ndi kuyishakamo nzaca muri izi phase kandi ndi tayari kuzinyuramo kuko ngiye wafite icyo shaka ibyo ngibyo maze kubimenya ubishyize ku murongo tuhita dutangirana imyitozo nyuma y'igihe gito uba wamaze kubona umusaruro w'ibyo waje ushaka wabyumvise rero tugiye gutangirira ku myitozo y'abantu bo muri phase ya mbere ni imyitozo ngiye kukwereka ukazajya uyikora icyumweru nyuma y'icyumweru nzajya mbaha uyindi myitozo ikomereza kuri ya yindi kuko nzabanze ko byanze bikunze ako wakomeye phase ya mbere ngiye ku muntu udasiba iyo byatinze bintwara ibyumweru bitatu muri phase ya mbere ubumaze tuba tuyivuyemo ukata tujya muri phase ya kabiri hanjye yokora ibintu bya nyabyo bizima ke let's go
Okay. Now we see. Hanyuma ukungu tugomba kwenda myitozo ukayikurikiranya kuri ya neza ku murongo. Iyi myitozo turayikora mu gihe cy'icyumweru kimwe. Tudasiba tutagi ukubonye akanya dukore. Hanyuma nyuma y'icyumweru kimwe turafata imyitozo. Thanks for watching.